Ndabasuje mwese kandi mbifurije amakuru. Ndabasuje mwese kandi mbifurije igicamunsi cyiza. Njye ugiye kubagezaho aya makuru nitwa Nyabwangu. Yesu! Amakuru yacu reka tuyahere muri izi ngenzi z'ingenzi. Amakuru yacu reka tuyahere muri izi ngingo z'ingenzi zivunaguye zikurikira. Reka dutangirire mu karere ka Muhanga mu mujyi wa Kigali. Reka dutangirire mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali aho inkuba yaguye ari nyinshi maze igahitana umuyaga. Aho imvura yaguye ari nyinshi maze igateza umwuzure, ibi bigatuma imvura bivugwa ko yaguye ari nyinshi maze mu gihe imvura bivugwa ko yaguye ari nyinshi maze igasenyura ibihingwa bigahitana mu gihe bivugwa ko imvura yaguye ari nyinshi maze igasenyura ibikorwa remezo bigahitana abantu n'ibintu. Are you mad or something? You know show love. Bivugwa ko yaguye ari nyinshi maze